muri iki gihugu umuntu waririmbye n'abantu babiri bemeje perezida wa Repubulika Paul Kagame ni umucecuru wo muri Nyaruguru n'undi mucecuru w'i Musanze umucecuru wo muri Nyaruguru Imana aramubwiye ngo mwana wanjye ngiye nguhaye indirimbo kandi nguhuje na perezida aguhaye ati muziyenzira iramubwira ati ishyize indirimbo mu kanwa kawe niba Imana hari ikintu ikuvuganye nawe si ngombwa ngo urimo munakubwiye ngo nakubonye ndakwikundira nawe utivuga ngo nanjye ikoshesha umere nk'utabyumvise urebe niba bishyiramo n'agateke umukecuru ajya muri korali izakira perezida wa repubulika arangije arababwira ati ko mfite indirimbo mwanyemerera nkayibigisha ubundi ikazakira perezida wa repubulika baramubwira ati turakwiyanga warimbye muyihebare baramubwira ngo ntayo ariko wanorezwa wanoje hari indirimbo yanyigishije baravuga ati mvuga uvuya hagati na buri minsi itatu muzampamagare nzaza imana yambura indirimbo n'uhimba bose umucecuru aragenda mu minsi itatu ibura baramuhamagara bamuhamagaye ati tubwire andiyo arababwira ngo ntayo mbabwiye nzayivuga perezida yaje ahubwo ndabigisha uko bayibyina ati bayibyina gute aravuga ati ni imbere ni inyuma mu rwanda ubundi tugira imbyino eshatu iki niba igishakamba n'umushayayo ejo bundi byari ngo umukristo yari ari mu gikombe ahita afatwa na paul wone ngo ari kumwe na byiringiro paul wone arababwira ati ndabica mwuka avuna umuheto atabonye bagenzi banjye aho nabicaye nabona batsinze harimo ijambo rivuze ngo wirebe ibyapfuye ahubwo urebe ibikiri bizima kandi we gutegerwa ku bigeragezo byapfuye ahubwo urebe igihumeka sigasira amagara ati namwe ndabarangiza ngo bashyire intwari imbere arababwira ngo mwirangize cyangwa nze kuza kubarangiza umukristo aravuga ati byiringiro rero ukunze umubiri arawusiga wanze amagara ahebeba nk'itungo aravuga ati byiringiro birashize byiringiro aramubwira ati ariko wowe wavuganye n'ijwi ryaguhamagaye igihe sinari mpari none mbwira uko ryavuze aramubwira ngo tuvuge uko ryavuze ryaravuze ngo zana iyo mitwaro yawe unyikoreze nanjye ndakuruhura ati nuko ryavuze ati reka nyibutse ni uko we yaruhuye imitwaro yafashwe ngo witwa gihanda uwitwa nde gihanda ngo urujya bararufunze akirufunga ngo arufunga mu buryo butatu ngo byiringiro azamure isengesho akirizamuye harimo ijambo rivuga ngo ikaba kabihari iby'imana yakoze n'ibisigaye izabikora akirizamura mu kirisito ngo arinanura ngo atangiye kujya muri izo mene ngo akoze mu gatuza harimo urufunguzo ngo yumvise harimo urufunguzo aramubwira ati burya gusenga ku mukiranutsi bigira umumaro yasenganye ati burya nayo bijye ntarareba nshaka kubabwira ko ibidukiza biri muri twe nubwo twicariwe n'amakuba aramubwira ngo burya urufunguzo rufungura aho turi naruhawe tutarahagera abantu bazi tugeze i Kigali gute bazi tubayeho gute ku irwana urwo mu cyaro ari irwana rw'i Kigali irwana urw'agashirira kitajyo ni nayo irwana urwo ku gikuta reka ndebe ijaye irimo hano we wabeshya ati mutu kubanguka banguka wihuta wihuta fatiraho ntutinde usongera uhombe ikositare ku buryo nta muntu wakunyaganyeza tuvuga ati jyewe mwaje suye komanda we kositare ikositare tu n'umuntu wariye bare vuga ati nta muntu washigura urajya yari ku bite byawe wagira urya uvuga ati jya nta muntu wanire murasha gira vuba ariko ntigende shyiramo imbaraga shakiramo kimwe oke reka gutize ngaho ngwino gutize ngaho egamira kino cyumba birashoboka ko hari wari uri kurwanisha diporome ariko diporome yanyeganyega birashoboka ko wari uri kurwanisha amafaranga n'akamoto ariko ntihari byanyeganyega birashoboka ko wari uri kurwanisha imiryango amafaranga iki ariko byanyeganyega ariko reka ngutize mbere y'uko umuntu agusunika ngo usunikike noneho nabanza asunika icyo wegamyeho niba twegamye kuri yesu ibidushaka ni mbanza gusunika kuri yesu bizamuye ko dushobora ukarisita kuri iki
bashira mu rufunguzo urugi rurafunguka ari ngo rwambe ashira mu rwa kabiri urakingo ngo rwa gatatu ruragorana cyane yo nyiragihanda rero yo gatsindwa n'umusaraba bakangura umugabo aramubwira ati ba bantu baraducitse baraducitse ngo kibyukana amakari n'ishagaga n'idobori hakenda bafata ngo bariruka kigiye kubageraho umutabazi witwa Kristo harimo ijambo rivuga ngo Imana ni ingutabare kandi igutabarira nkuri urugamba rudahindutse n'abakurwanya badahindutse ariko yiza n'umuhindutse nibara bashidafashijwe none yakagara Ernest Panodra nirangije irahatunguka ndijya hagati ijya hehe ijya hagati ya gihanda na Mukristo na byiringiro ibwira byiringiro na Mukristo ati mwene nimwiruka ndakwereka icyo nkora Imana muzasome ibiri kuvuga yarambwiye igicu cyabagendaga imbere ngo kirahindukira kijya inyuma Imana ngo irangije ijya inyuma y'igihano ijya inyuma y'iki ngo gikomeza kubakurikira nk'uko cyamenyereye ngo Imana igikoze urutoki hari aha Imana ashaka ko dusenga ikoze urutoki ufite ahantu yarukoze ufite ahantu hayarukoze ngo Imana igikoze urutoki mu mutwe ngo kigenda kibanda banda kigwa igicuri kitarabageraho ndashaka dusenga Imana igihe ibi biteze igicu ndashaka kwinginga Imana hari ibyo yateje igicu urabibona yateje uburwayi urabibona yateje inda urabibona hari ibindi Imana yakoze ibiteze igicu ntibyari ibyo kuguhitana aho ari gusuzugurirwa Imana irabihare tuyibwire ngo nanone uzaturengere kugeza ku gupfa urahari ngo uhagurukane ibikoresho byose wagendanye hagurukana isakoshi ya Bibiliya utuntu twose wagendanye dusenga aya masengesho nafite umubyeyi wanjye igira hino gira Yesu byose nk'inshuti yawe mu mwanya wawe mu mwanya wawe arakunda arakunda fasha wizere n'amari mu nasaha no dusenge mu mwanya wawe Barasenga barabiriba
Siramu. Iri ni naryo nsome singiye kugwa. Iri mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo byanditswe na Yohana. 2:19. Iravuga ngo maze kubugororwe kuko batinyaga abantu ko babagirira nabi bifungirana mu nzu. Ngo ariko muri ako kanya Yesu yinjira hakinze. Kandi atunguka hagati yabo. Shaka kubabwira ngo hakinze nta n'urukinguye. Nubwo atagaragara ariko arahari. Ubyemera bari guyimbera amashyi yonyine gusa. Ndashaka dusenga amasengesho akangura yo twasenze. Ndashaka dusenga amasengesho akangura yo twagize gute? Mushumba wacu ntabwo ari umushumba w'itorero, umushumba w'inka. Bamwibye inka, ndashaka kubabwira ko nta muhanga wo gusenga, ahubwo umwuka w'Imana ni usobanura amasengesho. Kandi twese uko turi aha ntawe uzi isengesho ryagera imbere y'Imana. Niba kubwira ngo senga jya usenga kuko hari ubwo iryawe ariryo ryagera imbere y'Imana. Hanyuma uyu mushumba rero yari agiye kuragira inka z'umwisilamu, agiye kuziragira zigejeje mu kabande ko kwa Mubembe, hanyuma ahita ajya kwirebera filimi kwa Tigana. Arayireba amasaha atatu, amanutse asanga inka bazibye. Aravuga ati arangica warahi. Aravuga ati ahantu nyine ariko hari abarokore, nubwo basenga bajya basenga mu ntima ariko sinzizi, reka nanjye mfe kugenda nzipfundikane. Harimo ijambo rivuze ngo wepfa gusenga iyo ushoboye, Imana izakurikira ingombwa. Mushumba araza ku rusengero asanga nta n'umwe, kuko iteraniro riba kuwa kabiri ntabwo riba kuwa gatatu. Arangije avuga ati ko basenga mu ntima isinani izo zibuze ndabigenza. Arangije ati ABC. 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 Kumbi ngo ubwo yavugaga atyo, umva uko Bibiliya yavuze, yaravuze ngo muze mwenyine twihererane. Kabiri, undi aravuga ngo mwijuru imbere y'Imana mfite umuntu, undi avuga ngo iki? Aravuga ngo nimuce mu ijambo icyo bwite kuvuga nakivuga, njye mfite umukiza ujya umvugira ku Mana, ni inshuti idahana si nk'izo gusa. Harimo ijambo rivuze ngo akagezi gakama Imana ifukura kandi, nubwo yatawe na benshi ariko Imana ihagurukije abazima bakwiriye bakora igikwiriye mu izina rya Yesu. Ntabwo Imana ihagurutse abashoboye, ihagurutse abishoboza, kuko Imana ntikorera n'abafite ibintu, ikorera n'abafite umutima wo gutanga. Se mura cyankurikiye yego marima ABC marika waraza ajya imbere y'Ima aravuga ngo a mubabarire nubwo yayobye, b inka z'abandi yayobeho zagiye, c ntacyafite cyo kuzishyura ngo Imana nyir'ijuru n'isi yikoramo ubushobozi. Nshaka kubabwira ngo Imana ntabwo ijya ishirirwa, ukuboko ikorera amabera mu kigega n'ikijya gikaba, kandi ukuboko ishoramo ntabwo kujya kuvunika. Imana ngo mu bushobozi bwa itera umutima wazijyana azigarurira mu Irani. Ushaka tuze gusenga amasengesho akangura yandi ku buryo naho twari tugeze atari cyo kigero kidukwiriye, twari kuba tugeze ahandi. Imana mu bumana bwayo yishaka mu bushobozi bidukatishe tugeze muri mubaki. Yewe ndi umwana w'imfura uhagaze hano mu bana barindwi b'ibinyenda, twese tuvuga ku mugore umwe ariko badata ni barindwi, ntagire ukurikirana. Kabiri, babiri ubu ngubu, umwe ari muri Amerika undi ari mu Bwongereza, ntabwo bagiye kwiba no gusambana, ahubwo bagiye kuri gahunda y'Imana. Winange avuze nti ariko bepeti frere bite ko utanyibuka, ajugunya idorari nanjye nkavuga nti kuko umwami Imana izantabara. Icyo gice aho utaragera hari inyuma y'ikimana yahishe, kuko Imana ntiyakugeza aho abandi bageze, kuko umuntu wese ageze ahantu bitewe n'aho yanyuze, ariko tuzahagera bitewe n'uha tujyanye. Igicu kitarahaguruka ntabwo tujya, kuko izi neza ko nigihaguruka natwe duhaguruka, hahaguruka ishyanga ritagira imbabazi kudutera, kikadutwikira rikatubura duha kandi rikadushakira aho kuba. Nafashijwe mwene Mbogoje Pascal. Imana nyir'ijuru n'isi ntabwo ikeneye ubwinshi bw'amasengesho, ikeneye ko
utambe igitambo gikwiriye udakwiriye aho ugitambira hakwiriye cica ugitambye kuko igitambo n'ikizima kigusobanura imbere y'ugitambira ariko iyo udakwiriye kigucisha bugufi kikazamuka kabiri uko dusanga ntabwo amasengesho ajya kure abanza kugarukira hafa akagira ibyo abanza kuniga akazamuka ameze nk'umubavu nk'ubu dusigaranye igitsika mutima cy'uko imana yumvise kabiri umugore yapakaye apakarana n'umwana we mugabo amusiga afite umwana w'imyaka ibiri hanyuma umugabo apfuye umugore abwira umwana aramubwira ngo mbasha iso nta sambu yasigiye ntabwo uracyongo afite nta n'umunani ariko umunani ifite ni mafiyoroshe icyo ufite ni iki hari umuntu uyafite hano aravuga ngo icyo ufite hano diporome ufite ni maviyo umwana aramubwira ati none se tuzayiga dute mama aramubwira ngo iyi ngiyi niyo tuzarwanisha mu gihe cya none n'igihe kizaza umwana arakura amutoza gusenga mu gitondo saa sita na nijoro bagiye kuryama simbibasobanuriye hanyuma umwana agira imyaka itanu kumva aho batuye ndashaka kubabwira ko imana igutegura utarabonana n'ibituma usenga yandi magambo usenga ibigusengesha bitaraza umwana akura asenga agira imyaka itanu kumva aho batuye imana yari yarabanje kumwinjizamo amasengesho kuko amasengesho ni intwaro ikubita mu cyico kandi idashakuje Netiko ku buryo umuntu akubwira ngo nzakoraga hano nzahambana ukajya imbere ukayibwira kuko yavuze ari umuntu kandi ukaba uri umuremyi nimukire cyangwa nimukire akakubwira ati kubwanjye nzabikorera kabiri umugore rero ajya ku isoko asiga umwana asize umwana asigaye wa murozi araza kandi tubana nabo aramubwira ati ndashya ndaramubwira ati rigiza mama yagiye kicoko nariyesi oya wazanye ajya kukugaburira se akibazo aramujyana amujyanye amwicaza muri saro namwe ariko muhita cyangwa mu muryango arangije nawe ajya kubibambana by'umuryango umuryango usohoka arangije amata ingaho cye umwana aramubwira mama yangiye kujya banza senga aramubwira ati ngaho senga umwana arangize mwami yecyo ukimiye yuko nkunda mwami mweke ibyaha byanjye unyeze ntunganye atukanye asuzuge mamayi unyeze senge hino y'icyo katikajye nta yecyo akivuga katikajye nta yesu ibyo biba byatse umuriro umwana wiciye mu nzu hafi aho hari daso ibiraje ati bigenze gute babaze umwana ati bigenze gute asenze hirya yakumuriye ati tubwire uko bigenze madamu umwana ari kutubwira ngo yasenze ibiryo byaka umuriro tubwire uko byagenze atabwice mu mbere barabeshye baramubwira ati rero utatubwiriza ukuri usenze ibiryo bikakumuriro turamubwira nta gusengera iwake ariko ati ntibumva bari muri cyo mbabwira nyine nawe nta murozi hanyuma mudasumwe wari urimo akishijwe aramubwira ati ariko niyo muroga ntimumenye abo muroga ukuroga umurokore ni nk'ukuroga imana wirengagije uwahanuye aravuga ngo ndetse n'umwana muto uzi gusenga ntabwo azagira azafashwa yaganyaje uko agira umubwira gusenga ntacyo uzabura abaje gusenga mu nyitare haruhuye niba ushaka kugerageza abarokora uzamereho abarokora iyo imana ishimye ko baba mu bihe byiza iteguye icyo izakora ibagira nk'igikoma gihoza hejuru ariko imbere gishyushye wakoraho ufite umururumba ngo baravuze ngo uzajya ngo isiraheli n'isosi uzaba ukujyanye n'inyoko n'iki gakora utya utazi ko ukoze imbere y'imana mani kakubwira ati kuko wasuzugura umwana ariyo usuzuguye paul na sila babafata bamaze gukora ikintu nshaka kubabwira ijambo ry'ubwenge se murankurikiye aho gutura umubiri w'ibyo utariye yego watura ubwangati w'ibyo usanzwe urya
twembe si ngombwa ngo turepete ibyo abantu batubwira ahubwo niko ni ngombwa ngo twegere ivuga iduhe icyo tubwira abantu nibyo kuvuga ngo iryo navuze hano ngo nahariya nzarivuga ribafate ni umutego se imana yashakaga kuvugana n'abayisraheli yanyuzaga ijwi mu majwi igahamagara umuntu mu bantu ikabwira mose ngo ngwino aho ndi abantu bazi tugeze hano gute ibi ngibi duhuriye nabyo mu nzira birimo bigenda mujye ntusuzugure yajya kugusuza akagukoza imitwe y'intoki ma oke mupenda turika mujya kari muponyoka Pawulo mwagira ahantu mwagira ahantu ari kumwe na Sila ngo basengere umwana agakobwa k'umuja w'umutware ukakoreragamo imyuka mibi karangije ngo kababoye ngo aba ni abakozi b'imana isumba byose mujye mwubaha ngo Pawulo yumvise ijwi rivugira muri ako kaja aravuga ngo nubwo rivuga imana ariko si rituruka mu muntu w'imana ataba n'abagaragu b'isumba byose mujye mwubaha Pawulo ngo yumvise aravuga ngo nubwo ruvuga imana ariko ntirituruka mu muntu w'imana aravuga ati inyuma satani ngo akana kigaragura aho ngaho abadayimoni bakavamo bakavuyemo ngo nyiri ka gapfumu aravuga ati mu bantu mubafate Pawulo ngo na Sila barabafata nshaka kubabwira nubwo hari uburyo twagiye dufatwamo ariko siko tuzahera mu maboko y'abadufasha kuko aho tugeze tuhageze twarateuriwe aho batari mani gucunga bitewe naho izakubakisha sewe ntuvuye cyangwa bantu hirya ejo bundi ugeze hano i Kigali aho yagucungiye twari duhari bababwira ngo ubwo se ko twababoshye murabona muzongera kugira ijambo ahora akavuga ngo nubwo mwatuboshye ariko bitirimo ntabwo biboshye ati mwabisaze ariko nubwo dusaze ku bw'umwami nshaka kubabwira ngo nubwo hari icyo bavuze imana nawe niguhe icyo uvuga ngo barabajyane babashyira muri gereza babashyize muri gereza Pawulo ngo ibyiringiro biratakara bitewe n'iyo gereza nshaka kubabwira ngo umuntu wese hano muri iri teraniro ashobora kuba ari muri gereza aziranyeho nayo ariko idakiranirwa nayo irahari nubwo itagaragara aramubwira ati rwandisha icyo ufite nanjye ndarwandisha icyo ufite ikibazo dufite ni iki ngiki ni uko umuntu ashaka kwigira umutumishi kandi atarabaho yahimba imwe ati ndi umuhanzi muzasoma igitabo cya Rusi mbere y'uko Rusi ajya guhumbana n'abahumbyi yabanje kujya inyuma y'ibyo bataye ashyirwa mu babitaye azi ibyo haleluya nanjye nitwa ujya hano hirya ndi umukozi w'imana ese ugeze hano uti wabanje gutora ibyo abandi bataye ngo ubone ibyo utubwira ujye kuvuga ngo ufate igitangaza ko n'urupfu ari igitangaza ibyo bivugirwa mu cyaro ntabwo ari n'umwuka byarangwe mumbabarire bwira mugenzi wawe ngo imana irabisunitse oke hari amasengesho mugira ameze nk'ubuyobere kandi ameze nk'amatiku ntabwo tubayeho ku mugambi w'abantu ahubwo tubayeho rwose ubundi mwaje isi bashaka ko mwaje ahubwo imana ishaka ku isi ngo yiyobore patira umukuru ryagenze rako zirahari Sila abwira Pawulo aramubwira ngo rwandisha icyo ufite Pawulo aramubwira ngo ikintu usigaranye n'amasengesho Sila aramubwira ngo yavuge nanjye ndavuga indirimbo Pawulo ngo arasenga harimo ijambo rivuze ngo umuntu wese ntagaragare mu mpano ye muzi ko n'impano ye agasuzugura ikora sakosa kera nta mukobwa wateretaga ngo umukore ho biramupanga niyo wasifuraga siti irakubwira ati shite shikare ko buratanga ibigeragezo byose ntabwo ariko babisengera ha naho wiruka niyo muri abanyamugerebwa ntabyo muzi urugero rufatika n'urunguru niba imana iguhamagaye ngo uyegere ntabwo yariyowe guhamagara abandi ngo bakujye inyuma kuko imana ntiyanga umubyizi w'ubuntu
ejo ndi watu mukobwa aherutse kujya gusenga Imana imukuye muri Nyaruguru iramubwira ngo ngwino ujye ahamagara abandi bahungu babiri baririmba na muri korali atazi yuko ari abandi batanga imibyizi y'ubuntu batandikirwa barangije bajyana nawe gusenga bagera ku karambi kuko Imana yabonye uwo mukobwa ko yazanye n'abantu ntiyavuga habi nishurwa habi ntigeri kwa rege y'indo habi n'umwe mugenderamo bibabaje mukobwa agera ku karambi azamukana nabo bahungu bajye kuzamuka umusozi n'amasaha abiri n'igice bagera hejuru Imana nira habi nishurirwa habi n'indoto habi n'inzozi habi n'ubuhanuzi bagera ku gikarabiro barezwa niba barejejwe bazamuka hejuru muri pinusi hejuru ku gasongero basenga saa mbiri saa tatu saa yine saa tanu saa sita bamufata ku ngufu bose kuko bazamutse badakwiriye bagiye ahakwiriye hazamutse n'ukwiriye ubu ntawe ujya kuhasengera basaraba kubwira ngo senga ukabona undi ntasenga nanjye ndifata kuriya uzima hari aravuga ati icyo ashobora no gusenga arasenga arasenga imbaraga ziramushira nabwira sira ngo nawe kuri iki sira nawe araririmba agira ati muri iki gihugu umuntu waririmbye n'abantu babiri bemeje perezida wa repubulika Paul Kagame ni umukecuru wo muri Nyaruguru n'undi mukecuru w'i Musanze umucecu wo muri Nyaruguru Imana aramubwiye ngo mwana wanjye ngiye nguhaye indirimbo kandi nguhuje na perezida aguhaye ati muziyenzira iramubwira ati shyize indirimbo mu kanwa kawe niba Imana hari ikintu ivuganye nawe si ngombwa ngo urimo munakubwiye ngo nakubonye ndakwikundira nawe utivuga ngo nanjye ikoshesha umere nk'utabyumvise urebe niba bishyiramo n'agateke umucecu ajya muri korali izakira perezida wa repubulika arangije arababwira ati ko mfite indirimbo mwanyemerera nkayibigisha ubundi ikazakira perezida wa repubulika baramubwira ati turakwiyanga wari kujya muyihebare baramubwira ngo ntayo ariko wanorezwa wanoje hari indirimbo yanyigishije baramubwira ati mvuga uvuya baravuga ati nabura iminsi itatu muzahamagare nzaza Imana yambura indirimbo n'uhimba bose umucecuru aragenda mu minsi itatu ibura baramuhamagara bamuhamagaye ati tubwirira ndiyo arababwira ngo ntayo mbabwiye nzayivuga perezida yaje ahubwo ndabigisha uko bayibyina ati bayibyina gute arababwira ati ni imbere n'inyuma mu Rwanda ubundi tugira imbyino eshatu iki niba yagisha kwamba n'umushayayo ibi byagucya bijeje ubundi mukecuru ababwira ati rero indirimbo nzababwira ibyinwa gutya ni imbere n'inyuma ati ni uko ati mwe mukora ibyo indirimbo nzayivuga perezida yaje aho perezida rero yaje baramubwira ati ngaho ngwino utubwire kuri we arababwira ati mwe mujye mu kibuga mwe mu byiri imbere n'inyuma nanjye ndatera mwe araza tukishuka perezida ukavuga ibibi kwereka umukecuru nawe atahumbuka ki akambwira utuntu twiza singubona hanyuma perezida ajya ati yakorori isangira ngenda muri Nyaruguru imwakire turarazaho bari begeranye ati ukishuka undi nawe ati ndakwiye kuva mu matwi shaka twiyamura ibintu bituye mu matwi utumbiri yavuganye natwe suka kwa mungu mukecuru araza afata mikoro ati nyakubahwa perezida wacu wirukanye abafaransa babeshyaga abanyarwanda ngo gikongoro ni iyabo bararangije kuyisigira shuka ati shyiraho ikindi ati ndabiyamye depite ari mwarimu hano ubundi imana uvugana natwe abaturwanya bari bahari uvugana natwe tuzagira icyo ukora abavuga vuga abantu barimo ati shyiraho ikindi arabona ati ko ndabiyamye nyakubahwa mushyitsi mukuru dore ya minota irangendanye bahundire ntambuke mwirebere mu maso ninaha ndasinzira perezida ati ngwino undi nawe ati uraho wampaye inka perezida ati banyemeje ndagiguha abakirwa yegera umusozi gutya se muri aha haleluya amen yegera umusozi gutya ngo Pawulo abona Sila yafashe izamazamuka ati we mutima uri uze kwa Yesu amakuba yawe we kugira ubwo bwira Yesu byose ati ndirimo irakushiranye aramubwira ati nta yindi aramubwira ati njye mfite ku kizu cy'umvugira ku mana ati nawe usenga ni inshuti ndahane si izo
ateza mushiranya teoya atahubwo njya ninginga imana ngukwereke Yesu siva kwa bubu habugira tikani je nabuzwa niki kuyibwira kajya nyisunga nayikoreza amaganya yange ora mugatari kwa ariko nange none reka ngufashe kiririmba nange se ngo bararirimba basenga baririmba basenga imenyerero ateruka ariko bonde ndirirwa mfata aba bantu kubereke ngo imenyerero riraduhuka akegake porampo bonde nubwo bigaragara ko nakimana irakora ariko hari imenyerero yaduhotse murayimbera bashyaka kanja Mufite Bibiliya byakozwe n'intumwa 16 23 25 amena amena.